muraho mwese neza. Ijambo Perezida Kagame yavugiye muri Unity Club yatunguranye cyane kuko nubundi yavuze kuri Kayumba Nyamwasa, Karegeya, Rudasingwa n'abandi batandukanye bibonagamo ko nubundi bafite ubushobozi bwo kumusimbura ku butegetsi. Perezida Kagame nubundi uburyo yabavuzemo mu by'ukuri burakomeye cyane. Yavuze no ku bindi bibazo nubundi byinshi bitandukanye byugarije u Rwanda ndetse n'ikibazo cy'umutwe w'inyeshyamba wa FDLR, agaruka no ku bindi bibazo bitandukanye byugarije akarere u Rwanda ruherereyemo. Reka rero umugezeho mu buryo bwihuse cyane n'ubundi ibyo Perezida Kagame yavugiye muri Unity Club. Perezida Paul Kagame yavuze kuri bamwe mu bahoze mu nzego zikomeye z'igihugu barimo Kayumba Nyamwasa, Patrick Karegeya na Theogene Rudasingwa, avuga ko bari mu bantu bigeze kwibona cyangwa bakabonwamo n'abari hanze nk'abashobora kuba ba perezida ariko bagambiriye ikibi. Ibi yabigarutseho mu nama nyunguranabitekerezo ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi n'urugamba rwo kuyihagarika yabereye mu Intara Arena, yitabiriwe na Perezida Kagame na Madamu Jeannette Kagame, abanyamuryango ba Unity Club n'abandi bayobozi batandukanye. Perezida Kagame yavuze ko mu mateka yo kubaka u Rwanda nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi habayeho abantu bamwe bari mu buyobozi cyangwa hafi yabwo bagiye bahinduka ibikoresho by'abatifuriza neza u Rwanda. Yagize ati hari abari hano abaminisitiri birirwaga babwirwa n'abantu bo hanze b'ibikoresho bakaza bakabwira umuntu bati ariko wowe buriya ni waba perezida, akabwira abantu 5, 10 ngo ni baba ba perezida, ntabwo baba ba perezida umunsi umwe bose cyarimwe. Perezida Kagame yavuze ko icyo cyifuzo cyo kwibona mu buyobozi atari icyaha ubwacyo kuko buri muntu ashobora kugira inzozi cyangwa se icyizere cyo kugera ku rwego runaka. Gusa yavuze ko ikibazo kivuka iyo umuntu abitangiye mu nzira mbi zishingiye ku mugambi wo gusenya cyangwa kugambanira igihugu. Ati abo bose mureba bamwe baba hanze, abitwa ba Kayumba, abapfuye ba Karegeya, abitwa ba Rudasingwa, harimo n'abandi benshi bari abacuruzi nabo bamwe tubonamo ba perezida ntacyo bitwaye, nta n'icyo bitwaye ariko bakanibonamo abazategeka ba perezida. Murumva icyo nshaka kuvuga? Kayumba Nyamwasa yahoze ari umwe mu basirikare bakomeye mu Rwanda, yabaye umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda, aba n'umuyobozi mu nzego z'ubutasi, nyuma agirwa ambasaderi w'u Rwanda mu Buhinde. 2010 yatorotse ubutabera bwari buri kumukurikiranaho ibyaha bitandukanye, ahungira muri Afurika y'Epfo, ahageze ashinga umutwe w'iterabwoba wa RNC. Patrick Karegeya wabaye mu nzego z'ubutasi za gisirikare z'u Rwanda nawe yahunze avuye muri gereza, aho yari amaze umwaka akurikiranyweho ibyaha byo gusuzugura abamukuriye mu gisirikare. Ari mu bashinze RNC, we yapfuye 2013. Theogene Rudasingwa we yabaye ambasaderi w'u Rwanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aba n'umuyobozi w'ibiro bya Perezida wa Repubulika, nawe yahunze amaze iminsi abazwa uburyo yanyereje amafaranga mu iyubakwa rya Hotel International cyangwa se Serena y'ubu ngubu, yewe anabazwa imitungo ye imwe n'imwe yagiye yandika ku bandi. Ibyo byose yarabibajijwe ubundi bimugeza ku rwego rwaho yafunzwe. Nyuma rero yo gusohoka muri gereza nibwo yavuye mu gihugu arahunga, nawe ari mu bashinze RNC. Perezida Kagame rero yagaragaje ko rwose ikibazo cyari kirenze kuba umuntu yakwibona mu mwanya w'ubuyobozi. Yavuze ko habayeho n'abacuruzi cyangwa abandi bantu bifuzaga gukoresha ubutegetsi bashaka ko perezida aba umuntu bashobora gutegeka, bakamubwira uwo bashaka ko aba minisitiri cyangwa meya. Yagize ati nkaba ndahangaha ndi perezida ariko nkoreshwa n'umucuruzi, akaza mu gitondo akakubwira ngo urabizi uyu ntabwo nyimushaka ko aba meya, ntabwo nyimushaka ko aba minisitiri, hari abandi mfite, nkabazana nkabaguha, perezida akabemeza. Byabayeho murabizi ariko ntabwo byabayeho muri uru Rwanda rushya, ntabwo byakunda, ntabwo byashoboka, ntabwo byakunda.
yagaragaje ko mu Rwanda rw'uyu munsi ubuyobozi butagomba kuba igikoresho cy'umuntu ku giti cye, umucuruzi, itsinda cyangwa abantu bavuye hanze bafite imigambi yihariye. Kubwe uwifuza kuyobora agomba kubikorera binyuze mu buryo buboneye bushingiye ku nyungu z'igihugu aho kuba inzira yo kwigarurira igihugu. Yavuze ko kimwe mu byiza Unity Club yakoze ari ugufasha abantu kurekura imyumvire mibi, icyabakomezaga mu mateka mabi n'ibyabateraga kuguma mu nzira ishobora gusubiza igihugu inyuma. Ati rero Unity Club ikintu yadukoreye cyiza nshaka gukomeza kubakiraho abantu guhambuka ukaba umuntu ukarekura icyakubayemo, icyakugenzemo, icyakurayemo kiganisha mu mateka mabi, umuntu akagiheba kikamuvamo biramufasha, bifasha n'abandi, bifasha uwahambutse, ni nko kwicuza. Perezida Kagame rero mu by'ukuri ni byinshi yavuze, ni byinshi yavugiye ahangaha muri Unity Club, ariko akingenzi cyane n'ubundi nifuza ko twagarukaho mu buryo bwihuse cyane ni ikigendanye n'ubundi nicyo yavuze kuri Kayumba Nyamwasa, Patrick Karegeya, Rudasingwa n'abandi batandukanye n'ubundi bari bahoze ari inshuti ze z'akadasohoka, bahoze ari abantu bakomeye mu Rwanda, bamwe babonamo ubushobozi n'ubundi bwo kuba bazayobora u Rwanda. Rero wenda kurikira ikindi gice cy'ibyo Perezida Kagame yagiye avugira ahangaha muri Unity Club, nk'uko n'ubundi nawe ubwe abyivugira ahangaha, n'ubundi turifashisha amashusho ye. Iby'ingenzi nashaka n'ubundi kugarukaho mu byo yavuze nabikugejejeho mu buryo bwihuse, ngaho kurikira n'ibindi yagiye avugira muri iyi nama. Muraho mwese neza. Fresheri neri yatubwe nanjye ndayumva ko nagira ngo rero mbasuhuze kandi mbabwire ko nishimiye kuza hano ngo tuganire ibiganiro biganisha ku mateka yacu, nyine amateka akomeye mu by'ukuri akubiyemo byinshi abantu bagomba kwibuka, bagomba guheraho bubaka igihugu bundi bushya ngo kibe uko abanyarwanda bagishaka. Harimo ndetse n'ibyo abantu bamwe baba badashaka no kwibuka, kandi birumvikana, ariko ni ngombwa ko abantu bihangana bakagerageza kwibuka kubera ko bivamo amasomo menshi. Nagira ngo mbanze nshimire Unity Club, abayigize n'abayiyobora, kubera ko nibo baduhaye aho duhera kugira ngo iki kiganiro gishoboke. Hari igice cya mbere cyabaye cy'iki kiganiro gikomeza gushakisha uburyo twumva amateka yacu neza uko bikwiye. Icyo gice cya mbere ngira ngo giherutse kuba bitari kera. Iki gice cya kabiri nasabye ko bitancika nanjye nkaba mpari,
bityo tugakomeza icyo kiganiro. Amateka rero kuyumva kimwe biragoye. Amateka y'igihugu nk'icyacu n'ibyo twanyuzemo, harimo byinshi abantu ndetse bahindura bikaba uko bitari biri cyangwa bikwiriye kuba. Bibamo impaka nyinshi, birumvikana, bifite ishingiro uko umuntu yumvise bimwe sikunda byumva, bitewe n'uruhare abantu baba barabigizemo cyangwa babifitemo, bitewe n'inyungu biba byarahereyeho wenda mbere, niyo byaza kugaragara nyuma ko mu by'ukuri zo zitari inyungu zikwiriye gutuma abantu bakora ibintu bimwe mu mateka. Haba harimo byinshi, haba harimo ipfunwe, kumva abantu aho bisanze uruhare bagize cyangwa bagiranye isano narwo, bakumva badashaka kubisubiramo, nabyo bifite ishingiro. Ariko igifite ishingiro kurusha ni ukugerageza kubirenga, abantu bagashakisha uko twagenda twegeranya ibintu bikavamo ukuri twashingiraho dukora ibindi. Hari n'ukuri ubundi tutasubizwa inyuma cyangwa kutasubirwaho kubera ibimenyetso, cyangwa se harimo n'ibyo bimenyetso abantu bamwe biyemerera bati ibi nibyo, ibyo navuzwe, ibyo mvugwa nibyo. Nyir'ubwite yakubwiye atyo, izindi mpaka ziba iziki, aho kugira ngo uvane isomo aho ngaho, noneho iryo somo ridufashe kugera ku bindi twifuza. Impaka nyinshi rero zikunze kuba ni ba bandi aho kugira ngo avuge ati ibyavuzwe, ibyamvuzweho nibyo, kandi niteguye guhera kuri ibyo nkahinduka nkaba umuntu muzima kurusha. Benshi baranangira nanone ku mpamvu navuze, nabyo byumvikana. Ariko ntabwo igihugu gishobora kuba ingwate. Niyo igihugu cyemeye ibintu bimwe bikabanza kigatanga umwanya kugira ngo abantu bagerageze bumve neza kurusha uko bumvaga, genda uwo mwanya rwose uratangwa, ukwiriye no gutangwa. Ariko bikwiye kugera aho bigarukira. Igihugu ntabwo cyaba ingwate ku bantu bo bashaka
kugira ngo amateka abe uko bayashaka cyangwa uko bashaka kuyumva, kutari uko akwiriye kuba ari. Izo mpaka zose zikwiriye kubona umwanya zikaba, ubushakashatsi buba, ibintu byinshi biba biganisha gushakisha ukuri, rwose bikwiriye umwanya uhagije. Kandi ngira ngo imyaka tumaze, uwo mwanya waratanzwe cyangwa warabonetse, keretse kuba twawukoresha nabi gusa. Ariko nanone nk'abantu, turi abantu bagiriye ibibazo, turabizi. Mu mico isanzwe ku bindi, umuntu ni umuntu, agira uko avuga ati muri we, mu mutima we akavuga ati, kareba uwo bavuga ufite ikibazo, ibintu bibi byahereyeho, kubera ko ari uwe, ari umuvandimwe, ko ari inshuti, akumva adashaka niyo yaba azi afite ibimenyetso nawe ubwe, nk'umuntu kenshi ashaka kuba ashakisha uko yarengera wa muntu, cya cyaha ntikimufate, ntikibe cyo, ndetse agashaka no kubwira abandi ko atari cyo. Ndetse hari n'ubikora kubera ko icyo cyaha nicyemerwa niyo byaba biturutse ku buhamya, gifite ukuntu kizazenguruka nawe kagira uko kimugeraho, abikumira hakiri kare. Kuvuga ngo umuntu X mfitanye isano nawe, uregwa ibi ngibi, isano by the way ntabwo ari iy'amaraso gusa mvuga, hari isano aho bahurira, abantu bahurira bijyanye n'imyemerere yabo, uko bemera, noneho akarwanya kwa kuri kugira ngo akize wa muntu rimwe na rimwe yumva ari inshuti, ari umuvandimwe, amukize icyaha cyo kumufata. Indi mpamvu ikaba kubibuza ngo bitaba, kugira ngo bitazazenguruka ukavuga atari ko buriya nawe ni uko, cyangwa se bikaba ukuvuga ngo n'ubundi icyo bita icyaha n'abo gifata abo ari bo bose, jyewe uzi ubundi ko ntacyemera, nta n'ubwo ntacyemera ngo ni icyaha. Niba ari umuntu wishwe, bigasa nk'aho uvuze ngo yarakwiye kuba apfa n'ubundi, ubundi kuki yabaho? Ibi rero nk'abantu twebwe Abanyarwanda yabayemo, tugomba kwishakamo uburyo n'ibisubizo, byanze bikunze, cyane cyane. Ariko mvuga u Rwanda, nirwo ndimo, nirwo mbamo, ndi umunyarwanda.
hari abandi bishobora kuba bidafite icyo bibwiye, bashobora kubaho batyo bati twibereho uko twabayeho nyine uko turiho, birashoboka, nta handi, ntabwo nibwira ko ariko twabivuga hano. Mu Rwanda rwacu n'amateka yacu, icyo tuvuga ni ukuvuga ngo twagize amateka mabi pe.